Yesu ashimwe, ndagusuhuje wowe ubana nanjye umunsi ku wundi. Njye nitwa Jean-Luc Byiringiro, tubana umunsi ku wundi mu byigisho biyobora abakuze kwiga Bibiliya. Turi ku cyigisho cya gatandatu, aho tugeze ku ngingo yo kuwa gatanu. Ni ingingo ibanziriza isoza, ifite umutwe uvuga ngo mwirinde umugati mubi. Ni tariki 8 Kanama, ingingo yo kuwa gatanu w'isabato cyangwa jeudi, Thursday. So iyi ngingo ivuga ngo mwirinde umugati mubi. Turasobanukirwa ese ni umugati iyingi tugura muri botiki isanzwe, cyangwa n'undi mugati Yesu yavugaga? Kuko tubona Yesu yigishiriza mu migani, tubona Yesu akoresha imvugo zizimije. Rero niyo mpamvu ndi hano ngo dusobanukirwe, kandi n'ibi byigisho bihari nitubyigana turagenda turushaho gusobanukirwa. Ikindi, mbere y'uko nangira, ni byiza ko mu gihe ufite uburyo wajya wumva iyi audio urimo na ufite amigisho, mu gihe bigushobokeye birafasha, cyangwa igihe udafite uburyo uyafata ukayumva ariko waza kubona uburyo ukaza gusubiramo mu migisho. Kuko iyo wabyumvise hari ukuntu noneho bigufasha kuyiga uyasobanukiwe neza, hari uko bigufasha. Ikindi kandi ni igihe uyumvise, igihe unsharinze link, ni byiza ko uyisangiza na bagenzi bawe kugira ngo nabo basobanukirwe, turusheho kwigana, umuryango waguke. Birafasha kuko iyo tubonye amahirwe tukiga, biba byiza dusangije abandi ayo mahirwe nabo bakiga. Niyo mpamvu kubisangiza abandi nta kibi kirimo. Igihe cyose sharinze link, ukaba ufite uburyo nawe ukabikora, biba byiza kurushaho. Ingingo yo kuwa wa gatanu ivuga ngo mwirinde umugati mubi. Reka tuyitangize isomo riri muri Mariko igice cya 8, turahera ku murongo wa 11 tugeze ku murongo wa 13. Mariko igice cya 8, duhere ku murongo wa 11 tugeze ku wa 13. Haravuga ngo abafarisayo baraza batangira kumugisha impaka, bamushakaho ikimenyetso kivuye mu ijuru bamugerageza. Asuhuza umutima cyane atabiki igihe bashakira iki kimenyetso. Ndababwira ukuri yuko ab'iki gihe nta kimenyetso bazahabwa. Abasigaho yongera kwikira mu bwato ajya hakurya. Barabajije ngo ni mu buhe buryo bwakoreshwaga n'abafarisayo bwababaje Yesu? Ngo ni iyihe mpamvu yamuteye kudakoresha imbaraga y'imvajuru kugira ngo yemeze abamugishaga impaka? Icyo kibazo kiragenda kikagera ku byavuzwe ku musozo w'igice cya gatatu cya Mariko, aho Yesu avuga ku cyaha cyo gutuka Mwuka Wera. Niba amatwi y'umuntu atumva n'amaso ye akaba atareba, agakira akaba muzima, wowe ugasaba ikindi kimenyetso, ni ukuvuga ko ikimenyetso cyava mu ijuru ntabwo cyakwemeza, cyayoyoka nk'ibindi byose byakozwe mbere. Yemwe n'ibitangaza n'ibihagije kugira ngo byemeze uwahisemo kwinangira niyizere. Hano ngaha tubona abafarisayo, nyuma y'uko Yesu yarakoze igitangaza akijije umuntu wari ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, abafarisayo baza bagisha Yesu impaka. Hari ibyo bavuze baganiriye nawe hano batagaragaje, kuko Bibiliya ntabwo igaragaza ibintu byose, itanga amakuru y'ibanze. Ariko birumvikana ko bajyaga impaka kuko hari ikiganiro yagiranye nabo. Ubwo bamugishaga impaka bamusabaga ko akora ikimenyetso ngo kivuye mu ijuru. Yesu ngo abarebye yitsa umutima,
Iyi mvugo yakoreshejwe muri Bibiliya tumaze kuyibona ahantu habiri. Twayibonye mu ngingo y'ejo, ubwo Yesu yitsaga umutima akiza, arimo arakiza uriya mugabo wari ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Tubona ko Yesu umutima yikije umutima ngo atekereje uburyo abantu bafite ubushobozi bwo kumva nyamara bakaba batumva ijambo ry'Imana ngo bemere guhindurwa naryo, ngo bakaba bafite n'ubushobozi bwo kuvuga nyamara bakaba badakoresha ubwo bushobozi ngo bavuge ijambo ry'Imana. Mu magambo banditse hano baravuze ngo ku ngingo yo kwa kane yitwa kugobwa ururimi, baravuze ngo gusuhuza umutima kwe kugaragaza aho ubushobozi yahawe n'Imana bugarukira ku birebana n'umudendezo wo guhitamo w'ikiremwa muntu, ngo ntawe yagombaga gushyiraho agahato. Abantu bose bafite umudendezo wo guhitamo bagomba gukurikira umutware w'umucyo cyangwa umutware w'umwijima. Yesu yashoboye kuzibura amatwi arumva, ariko ntabwo yagombaga guhatira imitima y'abatamwizera kumwemera nka Mesiya. Aya ni amagambo akomeye Yesu Ellen White yavuze ngo Yesu yasuhuje umutima ubwo yatekerezaga iby'amatwi yanze kumva ukuri ndetse n'indimi zanze guhamya iby'Umucunguzi. None twongeye kubona Yesu nanone mu ngingo yo kuwa gatanu turiho asuhuza umutima. Ntabwo yigeze asuhuza umutima yishimye, aseka. Iyi mvugo yo gusuhuza umutima cyangwa kwitsa umutima igaragaza kongera gutekereza byimbitse cyabigiye kure kwa Yesu. Hano nga bagaragaje ko ngo Yesu afite imbaraga yo kuzibura amatwi akumva, igipfamatwi kikumva, ufite ubumuga bwo kutumva kumva, ufite ubumuga bwo kutavuga akavuga, ngo ariko ubushobozi bwe bugarukiraho. Si uko n'ibindi atabikora, ariko mu butabera bw'Imana ntabwo harimo gutwaza igitugu, habamo umudendezo n'amahitamo y'umuntu. Yesu ubwo rero yumvaga abafarisayo umutima yasuhuje umutima bitewe no kubabazwa n'uburyo abafarisayo bari bagendereye kugisha impaka kuruta gusobanukirwa, yaramaze gukora ibitangaza bigaragara, yaramaze kuzibura uwari ufite ubumuga bwo kutumva n'ururimi rwe amaze kurugobora rutakigobwe. Umuntu arimo aravuga neza ngo nyamara ibyo nk'aho bidahagije, bamusaba ibitangaza biturutse mu ijuru. Hano baranditse ngo babigeranyije n'amagambo ari ku gice cya gatatu cya Mariko, igice cya gatatu gisoza, aho Yesu avuga ku cyaha cyo gutuka Mwuka Wera, ko ari icyaha cyo kumva ijambo ry'Imana ariko tugahakana imbaraga iri mu ijambo ryayo, tukanga gukurikiza imbaraga iyirimo cyangwa tukanga kwemera ko imbaraga iri mu ijambo ry'Imana ituyobora. Muri make tukumva ariko ntitwemeye kuyoborwa n'ijambo ry'Imana, ko ari ugutuka Mwuka Wera. Kwanga guhindurwa n'ijambo ry'Imana tubyihitiyemo ni gutuka Mwuka Wera. Yesu nawe yabonye abafarisayo muri uwo mujyo wo gutuka Mwuka Wera, ko bari bahisemo kutemera icyo ijambo ry'Imana rivuga, bahitamo kwiziba amatwi, bahitamo kutareba ibitangaza Imana yakoraga, ahubwo basaba Yesu ikindi kimenyetso. Niyo mpamvu hano bavuze ngo nubwo ari kugikora ngo cyari kuyoyoka nk'ibindi byose byakozwe mbere, ngo yemwe n'ibitangaza n'ibihagije kugira ngo byemeze umutima wahisemo kwinangira niyizere. Umuntu wahisemo kwinangira niyizere ntacyamuhindura, nta na kimwe Yesu yakora igihe twanze kwemera imbaraga ye, igihe twanze kwemera ijambo ry'Imana turyumva
ko ari ukuri ntabwo uko kuri kwatubatura. Ngo dusome muri Mariko igice cya 14:14 kugeza kwa 21. Ngo nicyo abigishwa bari bibagiwe, ngo kandi ni iyihe ngingo Yesu yagaragaje ahereye kuri cyo. Ku 14 gukomeza kugeza kwa 21 aravuga ngo ariko bari bibagiwe kujyana imitsima, ntayo bari bafite mu bwato keretse umwe. Arabahana arababwira ati, mumenye mwirinde umusemburo w'abafarisayo n'umusemburo wa Herode. Barabazanya bati, ahari nuko ni kuko tudafite umutsima. Yesu arabimenye arababaza ati, igitumye mubazanya nuko mudafite imitsima? Mbese nimurajijuka ngo musobanukirwe? Mbega imitima yanyu iracyanangiwe? Kuko mufite amaso ntimurebe, mufite amatwi nimwumve, mbese ntimwibuka? Ubwo namanyuraga abantu 5,000 ya mitsima itanu mwateranyije ubuvungukira bwuzura intonga zingahe? Aramusubiza bati, ni 12. Arongera ati, kandi ubwo namanyuraga abantu 400,000 ya mitsima 7 mwateranyije ubuvungukira bwuzura ibitebo bingahe? Aramusubiza bati, ni 7. Arababaza ati, noneho ntimurasobanukirwa? Hano barabaje bati, ni iki abigishwa bari bibagiwe? Abigishwa bari bibagiwe imbaraga y'Imana, bari bibagiwe ubushobozi bwa Yesu, bari basa nk'aho birengagije cyangwa batibuka ibitangaza yakoze. Niyo mpamvu yabibukije ibitangaza yari amaze iminsi mike akoze. Ngo kandi ni iyihe ngingo Yesu yagaragaje ahereye kuri icyo? Tubona ko Yesu ahereye kuri ibi yabibukije ibitangaza yakoze, ndetse akabibutsa ko afite ubushobozi bwo gukora ibintu bihambaye ahereye ku bintu bito. Abereka kandi ko umurimo w'Imana uzarushaho gutera imbere udashingiye ku bushobozi buhari bwinshi, ahubwo ushingiye ku muhati uhari. Baravuze ngo Yesu ahereye kuri icyo aburira abigishwa be kwirinda umusemburo w'abafarisayo n'uwa Herode, bisobanuye inyigisho zabo. Hano ngaha Yesu anagendeye kuri uku kudasobanukirwa kw'abigishwa, Yesu yabibukije cyangwa abahana abahugura kwirinda inyigisho z'abafarisayo ndetse na Herode, ari byo bihuza n'umutwe w'ingingo uvuga ngo mwirinde umugati mubi. Umugati mubi, umugati ubwawo wajyanyijwe n'inyigisho. Nimba umugati ari mubi, bisobanuye ko iyo nyigisho cyangwa izo nyigisho ari mbi. Yesu yashakaga ko abigishwa be basobanukirwa n'uwo bari kumwe, basobanukirwa nawe n'imbaraga afite n'icyamuzanye, bakirinda inyigisho mbi ziturutse kwa Herode ndetse ziturutse no ku bafarisayo n'abakuru b'itorero muri icyo gihe. Bakomeje avuga ngo ariko abigishwa ntabwo babyumvise neza, ngo batekereza ko Yesu avuga ibijyanye no kwirinda kugura umugati usanzwe. Kubera iyo mpamvu yo kudasobanukirwa kw'abigishwa, Yesu yabahaye amabwiriza bagomba gukurikiza. Umwami Yesu yababajije ibibazo bitari bike. Ibibazo bibanza byari ibibazo bivuganwa ububasha utagira icyo urenzaho, bigaragaza kutamenya, kutemeranya n'uburyo abantu bafashe umurimo wamuzanye. Amagambo ye yari urwibutso rw'ibyo yavuze muri Matayo igice cya 14:10 kugeza kwa 12 byerekeye abanyamahanga badasobanukiwe n'ibyo. Amagambo ye akomeye yari agamije gukangura abigishwa be bari baradohotse mu bya mwuka. Amagambo akomeye Yesu yakoresheje hano ngaha ngo yashakaga gukangura abigishwa be bari batangiye kudohoka mu bya mwuka. Kuko tubona akoresha amagambo akomeye hano ngaha, reka nsubiremo 11 yayakoreshejemo, aho yavuze ngo ku 17 ngo ati, gitumye mubazanya
nuko mudafite imitsima ngo mbese nimurajijuka ngo musobanukirwe mbega imitima yanyu iracyanangiwe kuko mufite amaso ntimurebe mufite amatwi ntimwumve mbese ntimwibuka hano Yesu yakoresheje amagambo akomeye n'ibibazo bikarishye ashaka kwibutsa abigishwa be ko badohotse batari kureba nk'uko ashaka ko bareba ndetse batari kumva nk'uko Yesu ashaka ko bumva muri Mariko igice cya 8:19-20 aho yavugaga abibutsa ibitangaza yakoze ahaza 5,000 n'ahandi ahaza abantu 4,000 buravuze ngo Yesu yabajije abigishwa b'ibibazo byoroshye birebana n'umubare w'inkangara bakusanyirijemo ibice by'imigati byasagutse nyuma yo kugaburira abantu 5,000 hamwe n'4,000 bakarya bagahaga bagasagura ibyo tukaba tubisoma muri Mariko igice cya 6:30 kugeza kwa 41 ndetse na Mariko igice cya 8:10 kugeza 1:1 kugeza kwa 10 ibyo bibazo bikaba byari bigamije kubagaragariza ko bakagombye kuba baramaze kumenya no gusobanukirwa n'uwo Yesu ari we. Amen. Ngo kandi ko ikibazo cy'amikoro make kitakagombye kuba inzitizi mu murimo wa Mesiya. Anavuze ngo ikibazo giheruka yababajije tugisanga muri Mariko 5:21 kiravuga ngo noneho ntimurasobanukirwa. Iki ni ikibazo nanone kivuganwe ububasha utagira ikindi urenzaho. None se ntimurasobanukirwa? Ubundi se reba ibintu byose bari bamaze kubona Yesu akora bari kumwe. Bari bamaze kubona ibitangaza byinshi Yesu yagiye akorera mu maso yabo. Yarababajwe n'uko bashaka kwigira nk'abafarisayo. Niyo mpamvu yabajije ngo none ntimurasobanukirwa? Abafarisayo tubona icyigisho gitangira birengagiza ijambo ry'Imana, birengagiza ibitangaza Yesu yakoze, bagashaka kumubaza ibindi bimenyetso. Niyo mpamvu hano naho Yesu yashatse kubaza abigishwa bati ibitangaza byose nakoreye mu maso yanyu mbana namwe n'ubu ntimurasobanukirwa. Nyamara nta mpamvu yagombaga gutuma badasobanukirwa kuko ibyo yari yakoze byari bihagije kugira ngo basobanukirwe. Dusoza iyi ngingo ngo ni mu buhe buryo twakwiga guhora turi maso n'imitima yacu n'ibitekerezo byacu bikinguriwe kumenya Imana n'urukundo rwayo. Ni ubuhe buryo twakoresha? Nta bundi ni ukurushaho kwiga ijambo ry'Imana umunsi ku wundi kandi tugasaba Mwuka Wera binyuze mu isengesho akadusobanurira akatwungura ubwenge ndetse tukihatira no gushyira mu bikorwa iki ijambo ry'Imana rivuga. Ngo reka duhore twishingikirije ku byo twahawe biduhamiriza Imana n'urukundo rwayo. Nubwo rimwe na rimwe bitworohera gushidikanya ko iyo Mana iriho kandi dukunda. Hari igihe dushidikanya ko Imana iriho kandi dukunda bitewe n'ibigeragezo n'ibibazo, nyamara Imana iradukunda. N'ubu ngubu utekereje neza aho wiriwe cyangwa ugatekereza uko waraye ugatekereza ibitangaza Imana yagukoreye, wabona ko Imana igukunda. Ndetse Yesu yaje mu isi kubera urukundo rwayo, ndetse yifuza ko tuzabana no mu bwami bwe kubera urukundo rwayo. Niyo mpamvu tugomba kwirinda inyigisho mbi, inyigisho zidahuye n'ugushaka kw'Imana, ahubwo tukemera kuyoborwa n'ijambo ry'Imana ko Imana yatanze ibyatuyobora muri uru rugendo kugeza tugeze mu bwami bw'Imana. Reka twemere kuyoborwa n'ijambo ry'Imana, turusheho kwiga ijambo ryayo kandi dusenga ngo Mwuka Wera urusheho kudusobanurira cyane no kudutera umwete wo gushyira mu bikorwa ibyo twiga kandi twumva, maze ubwo Yesu Kristo agiye kugaruka tuzabane mu bwami bwe. Ibyo nsoje mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.